Hola hola ni Safaji nk'ibisanzwe. Umunsi turi kumwe mu ndirimbo Milo isobanuye indorerwamo, indirimbo ya Lil Wayne hamwe na Bruno Mars. Buri kintu cyose kiri kuba uyu munsi ntago nkizi, ntago umenya niba uri kuza cyangwa uri gusubira, ariko uratekereza kuri mu nzira yawe kandi ubuzima buri ku murongo nk'indorerwamo, ntubupfushe ubusa. Ndeba iyo ndi kukuvugisha, ndeba ariko nawe urebe iyo turi kuganira. Ndabona amaraso mu maso yawe, ndabona urukundo mwiyobera, ndabona ububabare buhishe, ndabona yuko utari kunyurwa. Nta wundi muntu ndi kubona, ni njye njyenyine uri kwibona mu ndorerwamo iri ku gikuta. Abo ngubu ndahangaha. Mu kuzamuka cyangwa kumanuka uzakomeza ube inshuti yanjye. Bambwiye ko ibyo bishoboka kandi uri umugabo nshobora kumva. Iyo niyo mpamvu ndi hano nganira nawe buri kimwe. Reba ukuri ureke ibinyoma, reba nta muntu ukuri iruhande, ariko mba ndi kumwe nawe iyo uri wenyine. Reba ukuntu nkosora iyo nkosheje, reba ikimwaro, urebe n'ukuntu mbona ubwonko bwawe mu idirishya. Reba agahinda karacyahari, reba nawe wenyine ndi kukureba kandi ndacyireba mu ndorerwamo iri ku kirahure. Mu kuzamuka cyangwa kumanuka uzagumya ube inshuti yanjye kandi ube umugabo numva, kandi wambwiye yuko bashobora kumva umugabo ndiwe. None se ni ukubera iki turi hano twongera kuganira? Ndeba nonaha, nshobora kureba ahahise nkareba nk'umubyeyi wanjye data. Reba uri kunywa ibitabi, ureba ibyiza ariko mu ndorerwamo yamenetse. Ndashaka kureba inseko ya mama wagize umugisha. Nta n'ubutumwa bushobora kuba bwa nyabwo keretse ndi kureba mu ndorerwamo iri ku gikuta ahangaha turi. Mu kuzamuka cyangwa kumanuka uzakomeza ube inshuti yanjye. Wambwiye ko bashobora kumva umugabo njye ndiwe. None ni ukubera iki tukiri aha kandi tuganira? Indorerwamo ku rukuta ahangaha turi nanone. Mu kuzamuka cyangwa no kumanuka tuzagumya tube inshuti. Wambwiye yuko bashobora kumva umugabo njye ndiwe. None ni ukubera iki tukiri ahangaha kandi dukomeza kuganira? Indorerwamo ku rukuta, reba nk'uwabikoze kuri Marisi muri iki gihe. Kubera iki turi ahangaha twongera kuganira? Hola hola ni Safaji nk'ibisanzwe. Subscribe my channel.